Twibuke twiyubaka. Twibuke twiyubaka mu cyubahiro n'icyizere, twunamire inzirakarengane zazize urwango, tuzirikane amateka tuyagira isoko y'ubwenge. Uyu ni umwanya wo kunamira abacu, gusingiza ubudasa bwabo mu buzima, kwirahira tutazigera twongera kurebera no kurinda amateka ngo atazandikwa nabi. Twibuke jenoside yakorewe abatutsi, twunamira inzirakarengane, tubaha icyubahiro bakwiye, tubika amateka mu mitima y'abana kugira ngo ejo bazavuge bati ntitwibagiwe. Aho duherereye hose tugire agaciro k'amateka, twicare twiyumvemo umubabaro w'abacu, ariko tunahaguruke tugire ijambo, twiyubakire u Rwanda twifuza rutekanye rurangwa n'ukuri. Sindi hano uyu munsi ndibuka si ukwirirwa mu marira gusa, ahubwo ni ukumurika icyizere, nshyigikira ubumwe, mvuga amahoro. Twibuke abana batabonye ubuto, ababyeyi baciwe intege n'amasasu, abakecuru n'abasaza bahitanywe n'urwango, n'abakundana batataniwe ku nkiko z'inzira. Ariko kandi turavuga tuti duhaguruke twese turi umwe, twubake ibyiza turwanye ikibi, duhamiriza twese hamwe amahame yo kubana mu mahoro. Twibuke twiyubaka ni umuhigo twiyemeje, si amagambo gusa ni ibikorwa, ni urugendo, ni ugusana imitima yacitsemo ibice, ni ugukomeza kubaka nubwo twavunitse. Turaharanira ko ibyabaye bitazasubira ukundi, ko u Rwanda rw'ejo ruzaba urw'abana bazi kwishima badategerezanyijwe ubwoba cyangwa amacakubiri, ahubwo bashyira hamwe barera igihugu cyabo. Twibuke twiyubaka. Twibuke tutibagirwa ariko tutarindagiye mu mwijima, twiyubaka twubakiye ku rukundo n'ubumwe, tugana imbere aho ubutabera burangwa, aho ukuri gutambuka ntiguhishwe, aho u Rwanda ruvuka bushya iminsi yose. Turavuga tuti ntituzacogora, ntituzaceceka, ntituzibagirwa, tuzaharanira ko buri muturage ahabwa agaciro, ko ibyabaye bibera isomo isi yose. Nimuze twese dufatanye, twibuke twiyubaka, dufatanye urunana, duhindura amateka, tubere isi icyitegererezo kandi duha abacu icyubahiro gihoraho. Twibuke twiyubaka, ntituzibagirwa kandi ntituzasubira inyuma. Yari Edmond Art ukunda u Rwanda, urajwe ishinga n'iterambere ryarwo ndetse witeguye gutanga amaboko, aricyo kimenyetso cy'imbaraga z'igihugu cyacu. Murakoze.